Yes, rero uyu munsi wa none hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze yacyo harakomeza kugenda haba bimwe mu bikorwa byiza, bimwe mu bikorwa bishimishije ndetse hano mu gihugu cy'u Rwanda ho Abanyarwanda barakomeza kugenda bishima uko bwije n'uko bukeye ndetse barushaho no kunezerwa bitewe n'ibyahise ndetse n'ibiri kuza uyu munsi wa none. Rero bimwe mu biri gukorwa cyangwa se bimwe mu bikomeje kugenda bishimisha Abanyarwanda harimo guhabwa impano ndetse gukorerwa ibitaramo bya hato na hato, kuganirizwa biciye mu ijambo ry'umukuru w'igihugu His Excellent Paul Kagame ndetse n'ibindi byinshi cyane bikomeza kugenda bikorerwa hano mu gihugu cy'u Rwanda. Ariko nuza kunyemerera uyu munsi wa none tugiye kuganira ku kintu cyagaragaye ndetse na n'uyu munsi kikigaragara. Icyo kintu ni ikijyanye n'uburyo Abanyarwanda bakomeje kwitabwaho ndetse bagakomeza no guhabwa impano za hato na hato biciye mu matelefoni bakomeza kugenda bahabwa, bavuga ko ari inkunga ya His Excellent Paul Kagame, ya matelefone aza mu gihugu ahendutse ndetse biciye muri za gahunda ukomeza kugenda usanga buri munyarwanda yemereye gufata telefone ariko akagenda yishyura makeya, aho uri buze kugenda usanga n'ubundi bakomeza kugenda bavuga ko nta munyarwanda ukwiye kubaho udafite telefone cyangwa se udatunze telefone. Rero uyu munsi wenda nuza kumfasha ibi byose turaza kubiganiraho, noneho turebe n'ubuvumbuzi bumaze gukorwa ndetse ubushakashatsi bumaze gukorwa ndetse na byinshi cyane tutamenye ku bijyanye na telefone uyu munsi wa none dukoresha ndetse n'ibyo uyu munsi wa none dukoresha tutari tuzi ko wenda ari impano duhabwa ndetse izo mpano zikaza noneho ari izo kudufata ndetse no kugira ngo dukomeze twizere tunabane neza. Noneho izo mpano bamwe bakazibona nk'aho ari ibishimishije ku Banyarwanda, ariko wajya no kureba ugasanga ni ibishimishije ku Banyarwanda ariko ukabona buri munyarwanda we ntabisobanukirwa ngo amenye ikibirimo. Rero mu myaka yashize wenda si vuba cyane, n'ejo bundi hashize nibwo bari hagaragaye impano ya telefone, ziriya telefone zari zimaze igihe zitangwa, bakomeza kugenda bavuga ngo ni impano, ngo ni inkunga ya His Excellent Paul Kagame yatanzwe ku Banyarwanda. Ndabizi ko Abanyarwanda hafi ya bose ndetse Abanyarwanda hano mu gihugu cy'u Rwanda barazifite ari benshi, mbese baranazikoresha ari benshi. Rero izi telefone zaje zifatwa nk'aho ari ikimenyetso cyo kugira ngo buri munyarwanda wese atunge telefone. Ubwo ni telefone zaje zitwa Airtel Imagine. Zino telefone zimaze iminsi zitangwa, benshi cyane bise amazina, mbese bakazihereza amazina atanazikwiriye, ariko ku bw'uko zari zaje cyangwa se ku bw'uko zari zagaragaye bakomeje kugenda bazihereza amazina amwe n'amwe, bakomeza kugenda bavuga uburyo izi telefone zigomba kuba zahabwa aya mazina, mbese zikanagaragara kuri uru rwego nk'uko uyu munsi wa none zigaragara, nk'uko uyu munsi wa none bazigaragaza. Rero mu minsi ishize nibwo hari hamaze iminsi humvikana inkuru z'uko noneho iyi poromosiyo yashize hateganywa kuzana indi, mbese indi iri imbere mu bijyanye na gahunda z'uko wenda igihugu cy'u Rwanda kibayeho ariko kikaba gifite n'abagishoramo, mbese kikaba gifite na ba bantu bazamo ngo bagitere inkunga mu bijyanye na gahunda zose za leta, mu bijyanye n'uburyo bakomeza kugenda babitegura, bakomeza kugenda berekana uburyo ibi byose bigiye gukorwamo ndetse n'uburyo ibyo byose bifitwemo umugambi wo kugira ngo bikorwe ndetse no kugira ngo bishyirwe mu murongo nk'uko bakomeje kugenda babigaragaza. Rero nuza kunyemerera wenda turaza kuganira byinshi muri iki cyegeranyo, wenda twumve byinshi, mbese tunaganire dusesengure byinshi, kuko uyu munsi tugiye kuganira ku bijyanye n'izo mpano zitangwa mu gihugu cy'u Rwanda. Rimwe na rimwe ukumva ngo ni impano ya Perezida Paul Kagame, ikindi gihe ukumva ngo byaturutse aha n'aha, ariko wenda yaba Abashinwa yaba abandi batuye isi barakomeza mu gushora mu Rwanda ndetse bagashoramo bafata Abanyarwanda, mbese ibyo byose bikaza mu izina ry'umukuru w'igihugu. Ariko muri ibyo byinshi mu bihabwa Abanyarwanda ukomeje kugenda usanga byose ari byiza, mbese ukomeza kugenda usanga binabereye Abanyarwanda ku rwego rushimishije, mbese ruri no hejuru ku bijyanye n'izo gahunda zikomeza kugenda zikorwa ndetse na bimwe bikomeza kugenda bishimisha buri munyarwanda utuye hano mu gihugu cy'u Rwanda, cyane cyane
ko bikomeza no kugenda bigaragarira buri muntu wese abibonesha amaso, akabasha kumenya ikiri kuvugwa ndetse n'ikiri gukorwa hagamijwe izo gahunda zose nk'uko n'ubundi bakomeza kugenda babigaragaza hano mu gihugu cy'u Rwanda. Rero wenda nuza kumfasha turabanza duhere hano mu gihugu cy'u Rwanda, ariko mbere na mbere reka mbanze ngusabe gukanda subscribe wowe utarayikanze, noneho wenda ukomeze wirebere video, niba ngombwa uraduhereza n'igitekerezo munsi aho ngaho, noneho ushobora no gukandira video uri kureba like, ukaba walikinga kugira ngo noneho byinshi cyane ujye ukomeza ubimenye, mbese ujye ukomeza ubirebere hamwe narwe. Rero uyu munsi wa none hano mu gihugu cy'u Rwanda harakomeza kugenda hakoreshwa ikoranabuhanga kugira ngo ribe ryazamurwa, kugira ngo ribe ryakorwa, hagaragare ko nyine ikoranabuhanga ryageze hejuru, mbese riri no gukoreshwa cyane mu bijyanye n'izo gahunda zose, mu bijyanye n'icyo igihugu cy'u Rwanda gishaka kugeraho. Ariko muri ibyo byose birakomeza kugenda bishakishwa, ntabwo biragerwaho hano mu gihugu cy'u Rwanda ku rwego ruri hejuru, mbese kuri rwa rwego wavuga ngo rushimishije, ruri hejuru cyane ngo rurenze izindi nzego, ahubwo birakomeza kugenda bishakishwa, bikoreshwa mu bijyanye no gukomeza gupima ndetse gukomeza gushyiraho izo gahunda zose, ndetse no gukomeza gushaka umurongo mugari w'ibyo byose mu bijyanye n'izo gahunda, uko bakomeza kugenda bagaragaza imwe mu miterere ndetse no muri zimwe muri gahunda zikomeza kugenda zikoreshwa kugira ngo iryo koranabuhanga rizamurwe ndetse mbese rinagire indi ntera iri hejuru. Ariko mu bijyanye n'izo gahunda, mu bijyanye n'ibyo bikorwa byose, hari ibiza wenda bigafata imitwe y'abantu, hahandi uzajya ukoresha telefone yawe cyangwa se uzaba uri gukoresha nk'itumanaho cyangwa se iryo koranabuhanga, ugasanga noneho wabaswe naryo, ugasanga ryamaze kukujyana, mbese ugasanga warafashwe, waraziritswe, ugasanga nyine uri ahantu nawe utazi. Kuri rwa rwego uzicara, hashira akanya notification yaje, uyu n'uyu yarapodinze bigenze gutya, wenda runaka asizeho ifoto kuri Facebook cyangwa se kuri WhatsApp, ibyo byose ukaba usanga urabikurikiranye, mbese ugakomeza kugenda usanga nyine hari byinshi cyane uhugiyemo, hari byinshi ukomeje kugenda ukurikirana, hari byinshi mbese wenda ushaka kugeraho, ariko ibyo byose mu kubigeraho hari icyo bigombera cyangwa se hari icyo nyine uba usabwa kugira ngo nawe ube wabigeraho, cyangwa se nawe ube wabikora nk'uko bigomberwa gukora n'ubundi nk'uko bakomeza kugenda babigaragaza. Rero hirya no hino wenda ibyo byose birahari, izo gahunda zirahari, imbuga nkoranyambaga zirakoreshwa, ikoranabuhanga rigakoreshwa, abantu barahakingana uko bwije n'uko bukeye, mbese n'ibigo ubwabyo hari ibishinzwe izo gahunda, hari n'ibishinzwe gushyiraho imwe mu miterere nk'iyo. Ariko se wenda ko dukoresha izo gahunda, ko dukoresha imwe mu miterere nk'iyo, tuzi aho isi iri kugana cyangwa se tuzi uburyo isi yo ubwayo imeze? Rero mu gitondo cyashize nibwo rero twazindukiye ku rubuga rwa ChatGPT, bamwe bafata nk'urubuga rurenze hano ku isi, mbese rukora ibintu birenze hano ku isi. Ubwo twari turimo dusikororinga tuzamuka, hari akantu twabonye, tubona ako kantu murakagenewe, mbese tubona ibyo ngibyo nyine, tubona ni bimwe mu kimenyetso kigomba kutwerekeza ku banyarwanda mwe mukurikiye iki cyegeranyo, kugira ngo mube mwabisobanukirwa ndetse mube mwanabyumva mu bijyanye na gahunda z'uko noneho dushaka kwagura ndetse no gukomeza kubaka byinshi cyane mu bijyanye na gahunda zose dushaka kugeraho, ndetse na gahunda dushaka kuzamura n'ubundi muri rusange. Rero tukimara kubona izo nyandiko, tukimara kubona imwe muri izo nkuru, twahise tuvuga ko tugomba kubibagezaho byihuse, wenda nubwo turi buze kugenda tubiganira, tugenda tureba uburyo byose bikorwamo n'uburyo byose tubishyira ku murongo, wenda turaza gukomeza kugenda tunabibagezaho, dukomeza kugenda tubereka uburyo byose tugomba kubyinjiramo, mbese tugatangira noneho tukabiganiraho, tukamenya uburyo bimeze n'uburyo byifashe n'ubundi
mu rwego hano mu gihugu cy'u Rwanda. Rero mbere na mbere urabanza unyemerere wenda nkubwire ko uyu munsi wa none cyangwa se uburyo uyu munsi tubayeho hano ku isi, dufite ibintu byinshi bitujyana, dufite ibintu byinshi duhugiyemo, mbese dufite ibintu byinshi tunakora kugira ngo turebe nimba twabaho neza, kugira ngo dukomeze twubake ejo heza. Ariko muri ibyo bintu dukomeje gukora, muri ibyo bintu dukomeje guhugiramo, wenda nagusaba gukomeza gushishoza ndetse no gukomeza kureba imbere ahazaza hawe, kugira ngo wenda urebe nimba koko ibyo uri gukora bizaba biberanye n'ejo heza hawe hazaza ku rwego rwo hejuru, ndetse no kuri rwa rwego ruzakomeza kugenda rukugaragaza uwo uri we, ndetse rukanagaragaza n'imiterere yawe uko imeze. Amateka y'ubuvumbuzi bwa telefoni, nk'uko n'ubundi twabitangiye tubabwira ko mu Rwanda hateganywa impano zigiye kuzahabwa abanyarwanda n'ubundi bundi bwa kabiri. Mu 1876 Alexander Graham Bell niwe wavumbuye telefone ya mbere ifite ubushobozi bwo kohereza ijwi binyuze mu murongo w'umugozi wa landline, cyangwa se icyo twakwita nka landline n'ubundi mu bijyanye no gukoresha umugozi, ariko bijyanye n'ikoranabuhanga mu bushobozi yari afite icyo gihe bw'ubuvumbuzi yari yakoze kuri telefone yavumbuwe bwa mbere n'uyu mugabo Alexandre. Nibwo rero mu 1930 kugeza mu 1960 haje telefone zashyirwaga mu biro n'ingo zikoresha imirongo y'itumanaho. Ugasanga wenda telefone iri nka hano, indi iri hirya yayo, indi iri hirya yayo, ugasanga birakomeza kugenda bakominikana ariko zigiye ziri mu ngo. Wenda washaka guhamagara ugaca nka hariya, ukaba wavuga ati nshaka guhamagara runaka gutya na gutya. Ibyo byose ugasanga birakorwa uyu munsi, ugasanga mbese birakomeza kugenda bikorwa uko bwije n'uko bukeye, ndetse barakomeza kugenda babikora, bakomeza kugenda bashakisha uburyo bigomba no gukorwamo, bikanazamurwa, mbese bigafatirwa indi ntera runaka mu bijyanye n'izo gahunda zose. Nibwo rero mu 1973 Martin Cooper wakoraga muri Motorola yakoze mobile phone ya mbere, cell phone prototype. Iyo telefone yari iremereye cyane, ifite 1.1 kg, kandi yashoboraga guhamagara iminota 30 gusa, ahandi igahita inanirwa, mbese ikaba yananiwe nyine, ikaba itagihamagaye n'ubundi muri iyo minota 30, bigasaba ko muri buze gutegereza, cyangwa se hari buze gufatwa undi mwanya wo gutegereza kugira ngo yongere ihamagare, ndetse kugira ngo yongere ibe yabasha guhamagara, wenda hakaba hafite ikindi gihe kiri buze gufatwa mu gihe mugitegereje ko iyo telefone yongera guhamagara n'ubundi, cyangwa se iri buze kongera kugira imbaraga zo guhamagara. Nibwo rero mu 1990 haje telefone ngendanwa zishobora kubika nimero, kohereza SMS, short message service, no gukina imikino yoroheje nka Snake. Murabizi ko telefone ntoya, yaba za Nokia, yaba twa telefone dutoya n'ubundi twa matushe twa kera, habagamo amagemu agiye atandukanye, utugemu two kubaka, utugemu tw'udusinake, utugemu tw'utuntu tw'udupopi ukuntu, ndetse wabonaga ko nyine izo telefone hari icyari kizihishemo, mbese byari bitaranagaragara ko wenda izo telefone zamenywa cyane cyangwa se bazimenye cyane. Nibwo mu mwaka w'2007 Apple yashyize hanze iPhone ya mbere, igakomatanya na telefone mudasobwa ntoya na iPad mu gikoresho kimwe. Ibi byahinduye isi yose, mbese na n'uyu munsi biracyayihinduye. Icyo twita Apple yamaze gufata imitima ya benshi, mbese yamaze gufata ubwonko bwa benshi. Uyu munsi Apple yashyize hanze ama iPhone arenze, ifata ama iPad ishyira hanze, ndetse mudasobwa za Apple nazo ziracyasohoka. Uyu munsi wa none haracyakomeza no kugenda hasohoka byinshi mu bikoresho by'uru ruganda rwa Apple. Rero uru ruganda rwa Apple, cyangwa se uru ruganda nk'uko n'ubundi rufatwa hano ku isi,
aka kanya tugiye kurwinjiramo cyangwa se tugiye kurebera byinshi cyane kuri uru ruganda, tuganire byinshi kuri uru ruganda. Hari byinshi, hari umwanya twafata, hari ibyo dushobora gufata nyine tukongera noneho tukabifata, tugafata umwanya wo kugira ngo tubiganireho ndetse wo kugira ngo tubyinjiremo, kuko uru ruganda ibintu rukora cyangwa se ibintu rugaragaza hano ku isi birarenze, mbese bifite n'ikimenyetso gikuru, bifite ikimenyetso cyihariye mu bijyanye n'uburyo rugaragaramo ndetse n'uburyo barugaragaza, kubera ko uru ruganda rufite ububasha ndetse rufite n'ibikorwa byinshi byamaze gufata isi, mbese uru ruganda rwamaze gufata isi mu rwego rwo hejuru, ku buryo rushobora gukontorora isi ndetse rugafata isi n'ubundi rugasa nk'aho ruyikontoreye, mbese rukamera nk'aho noneho rukontoroye isi mu minota, wenda ushobora kutayikontorora mu minota myinshi cyangwa se wenda rukayikontorora mu minota mikeya, ariko uyu munsi wa none uru ruganda rufite ububasha, mbese rufite aho rumaze kugera mu bijyanye no gukontorora ndetse no gukomeza gushyiraho ibikorwa byinshi cyane. Ubushakashatsi bwakozwe mu matelefoni, ku matelefoni, ubushakashatsi bwagiye bushingira ku ngingo zikurikira: itumanaho, uburyo bwihuse bwo kohereza ijwi n'inyandiko, interineti, uburyo bwo guhuza telefone n'isi yose binyuze ku murongo wa interineti 3G, 4G and 5G, icyerekezo cy'ubwenge buhanga, artificial intelligence cyangwa se bya bindi twita AI. Telefone ubu zikoreshwa mu kumenya amajwi, amaso no gufasha umuntu mu buzima bwa buri munsi bugiye butandukanye, aho ukomeza kugenda usanga telefone zidufasha, mbese tuzifata nk'ikimenyetso kidufasha mu buzima bwa buri munsi. Ibyo kureba cyangwa se display, kuva ku monochrome umukara n'umweru kugera kuri touch screen ya OLED cyangwa se AMOLED, ubuzima bw'amabateri yayo cyangwa se battery, kuva kuri bateri zimara amasaha make kugeza ku zishobora kumara iminsi cyangwa se zikihuta mu kwishyurwa, fast charging, wireless charging. Ibyo byose urakomeza kugenda usanga bikorwa ndetse binafite n'ikimenyetso gikuru, mbese binafite n'aho bikorerwa binyuze muri izo gahunda zose, mbese no gukomeza kuzamura imwe mu mirongo nk'iyo ngiyo. Wenda nuza kunyemerera turafata umwanya muto wo guca mu nganda uyu munsi wa none ziriho ndetse zinakoreshwa cyane, ukomeza kugenda usanga izo nganda zifite bimwe mu byo twakwita nk'aho ari imbaraga bakomeza kugenda banateranya uyu munsi wa none zikaba zikinazamuka. Rero inganda zikora telefone cyane ku isi, cyangwa se ukomeza kugenda usanga zikora amatelefone cyane ku isi, uruganda rwa mbere rwamenyekanye uyu munsi rufite abantu benshi, rwamaze kujyana abantu benshi, ni uruganda bakunze kwita Apple. Twari tumaze kururebera haruguru gatoya, twari tumaze kuruvugaho. Apple USA ikora iPhone, izwiho guhanga udushya mu mikoranire n'uburyo bworoshye mu bijyanye na gahunda z'ibikoresho by'ikoranabuhanga. Uru ruganda rwa Apple rufite ikimenyetso ndetse n'imbaraga zo gukomeza gukurura isi ndetse no gukomeza kwagura bimwe mu bikoreshwa hano ku isi, ndetse no mu bikomeza kugenda bivugwa nka gahunda zo gukomeza kuzamura ndetse no gukomeza kwagura isi n'ubundi. Uruganda rwa kabiri, Samsung, ikorerwa muri South Korea, mbese ubwo uru ruganda rubarizwa muri South Korea, ikora Galaxy series, izwiho gukora screen zikomeye, AMOLED na foldable nyinshi cyane, n'ibindi wenda tutabashije kurondora, ariko ni byinshi cyane bikomeza kugenda bigaragara. Uruganda rundi rukomeye ni uruganda rwise Huawei. Iyi Huawei isohora amawifi, bimwe tuzi nk'amawifi, amatelefone ndetse n'ibindi byinshi cyane by'ikoranabuhanga. Iyi Huawei izwiho gukora imashini zikomeye
za computer machine ziri muri ubu bwoko bwa Huawei, n'ubundi ikomeye cyane mu by'itumanaho no mu gukora smartphone zikomeye cyane mu bijyanye na gahunda zose zikorerwa muri uru ruganda. Tukaza gusanga urundi ruganda rwitwa Xiaomi n'ubundi ruba mu Bushinwa. Iyi Xiaomi ikora telefone nziza kandi zihendutse, Redmi, Poco na MIUI. Izi telefone ukaba ukomeza kugenda usanga nazo zikoreshwa hano ku isi cyane, mbese zifite n'igisobanuro kinini cyane. Urundi ruganda ni Oppo cyangwa se Vivo cyangwa Xiaomi. Uru ruganda n'ubundi narwo n'ubundi rukorera hariya mu Bushinwa, nazo zikora telefone zifite kamera nziza kandi zihendutse, wenda zitahenze cyane. Urundi ruganda ruri gukundwa, ruri gukoreshwa cyane ni Nokia, rubarizwa muri Finland. Yari ikomeye cyane mu 1990 no mu 2000, yongeye kugaruka muri smartphone noneho zikomeye, mbese ifite udushya muri smartphone, aho ukomeza kugenda usanga noneho ikomeje kugenda irekura byiza cyane. Urundi ruganda ari ntabwo tugiye gusorezaho kugira ngo wenda turebe ibindi bice cyane cyangwa se tube twagira umusozo w'icyegeranyo cyacu, ni Tecno cyangwa se Infinix, ruri muri China, ariko zifite isoko rinini muri Afurika, ndetse zinakoreshwa cyane muri Afurika. Zikundwa cyane kubera igiciro gito n'amashusho meza zifite n'ubundi mu gukoreshwa, ndetse no mu gukomeza gukoreshwa bya hafi hano mu gihugu cy'u Rwanda. Ukomeza kugenda usanga zifite igisobanuro mu gukoreshwa, ndetse no mu gukomeza gutunganyirizwa wenda muri Afurika, kubera ko zirakoreshwa cyane hano ku mugabane wa Afurika. Wenda ukomeza kugenda usanga hari zitaramamara cyane ngo zibe zaza, ariko izi za Infinix ndetse na za Tecno no kuva na kera zaragaragaraga hano muri Afurika, ndetse zinakoreshwa cyane. Banazikoresha, urumva ko zakoreshwaga cyane hano muri Afurika, yaba na hano mu gihugu cy'u Rwanda, urumva ko bigikoreshwa uyu munsi wa none. Rero wenda ibi tumaze kubicamo cyangwa se tumaze kurebera hamwe byinshi cyane kuri ibi, hari ibyo twatangiriyeho tuvuga ati wenda ahari mu gihugu cy'u Rwanda hagiye kongera kugaragara indi poromosiyo, ndetse hagiye kongera kugaragara ikindi kimenyetso gisa nko gutanga telefone n'ubundi za poromosiyo. Amatelefone agiye kongera atangwe n'ubundi bundi bushya. Ibi bigaragaza iki rero? Biduhereza iki? Ni iyihe sura biduhereza muri make? Ni iki kimenyetso bigaragaza wenda ku banyarwanda? Nk'uko nabitangiye mu myaka yashize, nako mu gihe gishize gitoya, nibwo hari hamaze iminsi hagaragara amatelefone ya za Airtel Imagine, ikosora, ndetse n'izindi zo mu bundi bwoko zagendaga zifatwa zikishyura make make bitewe n'uburyo mwumvikanye, bitewe n'amakontra yagiye asinywa. Ariko uyu munsi wa none n'ubundi harakomeza kugenda hagaragara amagifti, hakomeza kugenda hagaragara bimwe mu bimenyetso bigaragaza ko isi ahari ikomeje kugenda ikora, mbese ikomeje kugenda nyine igaragazwa ibikorwa byinshi cyane mu bijyanye n'izo gahunda zose. Rero urumva ko igihugu cy'u Rwanda kirahagaragara heza, mbese gifite na byinshi cyane gishaka kuba cyageraho muri izo gahunda zose. Rero wowe twabanye muri iki cyegeranyo, reka mubwire ko uyu ari wo musozo w'icyegeranyo twari twabateguriye. Gusa gukanda subscribe, ahandi noneho nkomeze nkubwire ukomeze kubana natwe kuri YouTube channel ya Rodri Entertainment, ya yindi mukunda mwese.